Muraho bavandimwe nitwa Olivier Muhire ndu munyarwanda baba hano muri Knoxville mamaze imyaka igera kuri 7 narindi hano kugira mbabwire ibintu tugomba gukora kugira tutarwara ino ndwara yaje ya COVID-19 hari ibintu bitanu health department cyangwa abantu bo muri CDC bari kudusaba nyine tugomba gukora kugira ngo tudatuma abandi bantu barwara ikintu cya mbere tugomba gukora ni ukwirinda kwegerana urebye hano kuri health department yo muri Knoxville cyangwa abantu bo kuri CDC bari kudusaba kutegerana nyine ukagera nka metero nk'ebyiri cyangwa ibindi babyita ngo ni 6 feet nyine uga nko kuva ahangaha ukabara intambwe esheshatu ukagera hano akaba ariho nyine uganira n'umuntu so ikintu cya kabiri badusaba gukora ni ukwambara mask so baradusaba kwambara mask igihe icyo ari cyo cyose utabashije kuba nyine hari abantu benshi nk'ugiye gusenga ugiye mu isoko mu rugo watumiye mwageze nk'abashyitsi benshi ukabona nyine mudashobora kuba muri kudatandukana cyane so bari kudusaba nyine ko tugomba kwambara mask nk'ingiyi cyangwa iyi ngiyi cyangwa bandana ikintu cyose gishobora gutuma wifuka umunwa ugafuka ni na nose so ukifuka gutya nuko ukavuga nyine nta kibazo ni byo bituma nyine abantu benshi batarwara kugira kubera ko iyo uri kuvuga nyine germs kuva mu kanwa ntabwo zishobora kugenda nyine ngo zigere kure ngo abandi bantu babihumeke kandi niko kuntu turwara nyine ikintu cya gatatu tugomba gukora tugomba koga intoki cyane uko bishobotse byose uko ugeze mu rugo nyine uhita agenda koga intoki uvuye ku isoko ukagenda ukoga intoki waba uvuye ku ishuri ukoga intoki ahantu hose muvuye nyine ukoga intoki kandi ukoresheje isabune udafite rero uko woga intoki nk'uba uri mu modoka kandi uvuye mu isoko baragusaba ko gukoresha hand sanitizer irimo alukoro iri kuri 60% 60% niyo utangiriraho ariko nyine kenshi urabibona nyine ko handitseho ngo hand sanitizer muwe mudufite twinshi turi mu modoka ushobora tukugura mu isoko muri Walmart kuri CVS amasoko menshi nyine kuri isoko ryose ushobora kujyaho ushobora kubabaza niba bafite hand sanitizer bakayiguhereza muwe mudufite twinshi cyane uko mwinjiye mu modoka kose muvuye hanze mukadukoresha ikintu cya kane badusaba ni guhanagura ahantu hose dukora cyane so nk'umuryango ahantu dufungurira umuryango ku tubati nyine ahantu dutekera ahantu ufungurira amazi nyine kuri robine uko mutwaye nyine kuri direction y'imodoka sinzi ukuntu nabivuga mu kinyarwanda ahantu hose ukoze cyane nyine ukoze n'intoki zawe mugomba kuhahanagura mukoresheje ibintu byinshi ukobora gukoresha iyi Clorox wipe kandi ushobora kuzibona ahantu hose mu masoko hose nyine ugiye urazibona ndabizi ko ubungubu ugiye mu isoko zisa nk'izabuze ariko ugomba kubaza umuntu ukorayo bakakubwira ko ukeneye ama wipes hari ahantu baba bayabitse bakayabahereza kubera ko abantu benshi bari kugenda bakagura menshi kuba bazifite nyine noneho ugiye guhanagura nk'ahangaha nyine ukoresha izindi za alukoro nyine nabo ziba zirimo hari nyinshi ushobora kugura mu isoko hari n'izindi ushobora kwikorera ndumva hari ubundi hari indi videwo zizaza zikabigisha ukuntu bakora nyine ibi bintu dushobora gukoresha turi gukirininga turi guhanagura ku meza ikintu cya gatanu nagira ngo mbabwire umuntu wese wumva nyine arwaye
wumvishe nyine ukonje wumva utameze neza ufite umutwe nyine utagiye umaze iminsi utagenda ukumva ufite umuriro nyine ukumva utari umubiri wawe utameze nk'uko uhora umeze baragusaba nyine ngo ugume mu rugo kandi wirinde kugera abandi bo mu rugo nyine ukoraho cyangwa ngo muganire nyine mwegeranye kubera ko nyine wumvishe bumeze gutyo ukabona bumaze iminsi utarakira nibwo nyine bagusaba kuza guhamagara umudokteri wawe cyangwa ukaza nyine kuri health department cyangwa ku yandi maclinic bashobora kugendaho bakaguhereza test ya COVID niko badusaba nyine kubera ko ntago tubizi kandi ntago wamenya ko urwaye nyine bataragupima so wewe wumvishe tu utameze neza mu mubiri wawe baragusaba no ku kazi kawe nyine uhamagaye ukababwira ko wumva utameze neza urumva ufite umuriro utari kugenda byose biza bakoreka nyine ugakagoma mu rugo n'abanyeshuri baryo bagiye kujya bajya mu ishuri bazajya babapima umuriro nibagera ku ishuri nibabona bafite umuriro ubwo bazahita bababwira basubire mu rugo so ya niwumva tu utameze neza nyine ukumva umubiri wawe nyine utari normal ugomba gukoresha uko bishoboye nyine ukaguma mu rugo ntimujye ku kazi cyangwa ngo mujye muri birthday parties cyangwa mujye mu makwe nubwo nyine ari inshuti zanyu ziba zakoze izo celebration ariko mujye mwirinda tu kwegerana uko bishoboye kugeza igihe nyine baboneye umuti wo gukiza ino ndwara ikintu cya nyuma tungira mbabwire kubera ko twese tutazi igihe ino ndwara izagendera ariko twese dufite uko dushoboye nyine gufashanya kugira tutanduzanye ino ndwara kubera ko abantu benshi bari kugenda bapfa so kuri buri muntu wese ari umukecuru cyangwa umwana mutoya twese dufite ikintu tugomba gukora nyine kugira dufashanye no kujya kwibuka nyine ko twese turi abantu turi ahangaha nta muntu ushaka kwanduza undi so uko bishoboye nyine wambara ibintu byose twababwiye kwambara mask ukihanagura ukoga intoki ugakoresha hand sanitizer ugahanagura ameza ugakora ibintu byose nyine kugira ngo abandi bantu batandura niko uzagenda ufasha abantu atari na famiye yawe undi buri muntu wese nyine uri muri community yanyu umuturanyi wanyu abantu musengana abana bigana n'abandi banyeshuri bandi n'abana banyu ku isoko iyo tugiye guhaha abantu bakora kwa muganga ahantu hose tuba turi kubafasha nyine dukoze ibyo bintu ba CDC na health department n'abandi ba dokiteri bose batubwira dukore kugera tutanduzanye so niba hari ikibazo mwaba mufite mushobora guhamagara inimero ya 865 25 55 55 ndayisubiramo 865 215 55 55 murakoze.